Pasiteri uri mayibobo uzagahanura ngo Imana ngo uramutumye, ngo abantu bazakenyuka. Nijya wishe abantu mu Rwanda se? Yabonye ari njye Gikenya? Ab'icyenda kane bari muri gereza b'Ibikenya, yabonye vuba ari we Gikenya kizakenyuka? Umwana wavutse ejo bundi bibiri na kangahe, njye Vava nijye ugiye gukenyuka kumurusha, niwe Gikenya ahubwo. Vava, ni ukuri njye ndumva ni ukuri Yewe. Wacisha. Nongere nkubwire ngo mugane wa mariyoneri, imbwa z'abapasitoro zitagira ofisi zibarizwamo, zikaba zitagira urusengero, zikaba zitarimitswe ngo zirahire, ntizikandorekeho. Kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe? Atanagarukiye aho ngaho, vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka. Se numamagara sinzitaba, nureba nabi tugahura naramukanye kamere, tuzanamerana nabi. Yampaye. Kimwe n'uriya mugore, wa mugore nguhaye gasopo. Umuhenye. Njye nguhaye gasopo, niba uva iwawe ugatesha urubyaro rwawe n'umugabo wawe, ukaza kwirirwa.